yabonetse hano turi kuri UTC tuhari kugira ngo dutange promotion ku bantu bose bari bumbone bakagira ute bakifotoza bakoresha ayoba muri telefone zabo barashyizemo basanzwe bayikoresha hari SMS twagiye tubahereza hirya no hino zifite nimero wohereza ifoto yanjye ukaba wabasha gutsindira amafaranga 15,000 ku munsi kugica munsi cyo kuri wa gatanu mu mujyi wa Kigali nibwo bamwe mu baturage bari bashagaye umusore wambaye mask yiriho application ya MTN ya ayoba aho wagiraga amahirwe yo kwifotoreza kuri uyu musore wambaye iyi mask yoherezaga iyo foto kuri nimero yabahaga ubundi ukaba umunyamahirwe wo gutsindira amafaranga 15,000 neza bite musore hano ndi kumwe n'umugabo witwa ngo ayoba ayoba iyi application urayizi ayoba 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 ntabwo nyizi ngiye ayoba ntabwo twaje kumusobanurira koko turabizi ko bitaragera ku baturarwanda bose niyo mpamvu turi hano ayoba tubasobanurira niyo mpamvu tuba turi kujya mu duce dutandukanye tukamusobanurira ko ari application iri kuzanwa na MTN irwose iri kuryoshya abanyarwanda neza yego umeze neza meze neza bakwita ndi mama wanje banyita Denise Denise yego tukusanze hano mu mujyi wa Kigali ufite smartphone yawe ariko turi kumwe ngo na nyiramahirwe 15,000 ngihuye nawe iki kintu nagisobanukiwe ra ndagisobanukiwe uragisobanukiwe ayoba rusanzwe yizi yego reka ture muri telefone yawe wow ndebe ko ninsanga nta yirimo ubanutse no tudushaka ayoba ni ihubu ngubu hano ayoba Andika nimero bagiye kukubwira wohereza iyo foto ugira amahirwe yo gutsindira 15. Ibi byatumye twegera uyu musore cyangwa se uyu mukozi wa MTN urimo kwamamaza ayoba agira byinshi adusobanurira nicyo bisaba kugira ngo buri muntu wese abe yabasha gutsindira aya mafaranga ayoba na application nkuko wari ubivuzeho izanywe na MTN ikorite MTN yazanye application ya ayoba yo gufasha abakiriya bayo bose kugira ngo babashe gucatinga ku buntu bohereza amafoto amavideo amajwi SMS zisanzwe byose ku buntu rwose bikagera kuri buri wari we wese cyane cyane akarusho SMS zisanzwe zishobora no kugera no ku telefone gatoya hakaba hari na promotion ituma amagazi hano ituma amagazi hano ubu ngubu abantu bakurikirana imbuga nkoranyambaga zacu zose hano turi kuri UTC tuhari kugira ngo dutange promotion ku bantu bose bari bumbone bakagira ute bakifotoza bakoresha ayoba muri telefone zabo barashyizemo basanzwe bayikoresha hari SMS twagiye tubahereza hirya no hino zifite nimero wohereza ifoto yanjye ukaba wabasha gutsindira amafaranga 15,000 ku munsi bitewe naho duhagaze rwose na nuko bimeze rwose ni telefone yajya muri ayoba iyo telefone yabona mesaje 15,000 nange nkahita mbibirimba iyo telefone impamvu ni gatoya hakenewe smartphones zibasha kudownloadinga ya application kugira ngo ijyemo tuyikoreshe ahubwo iyo telefone ntoya iyo telefone ntoya umuntu wa smartphone aramuhereza mesaje ikamugeraho rwose akayamubwira ati nyine mpamagara akamubwira ati mpamagara mu gihe yabuze icyo amayinite yose yamushiranye ayoba rwose aka telefone kabasha kwakira iyo mesaje bakaba babasha gukora n'ubuntu nongeye tubisubiyemo n'ubuntu usibye kuba waba nyiramahirwe yo gutsindira aya mafaranga 15,000 ngo kohererezanya mesaje cyangwa se ubutumwa bugufi mu gihe muri telefone yawe harimo ino application ya ayoba nta kiguzi na kimwe bisaba usibye kuba ufite umuriro muri telefone yawe ni nabyo ubuyobozi bwa MTN bushingiraho busaba buri muntu wese ukoresha umuyoboro mugari wa MTN ko yakabaye ashyiramo buno buryo akazajya abasha kuganira n'uwe nta kindi kiguzi bimusabye ngo ni mu rwego rwo kwihutisha ikoranabuhanga ndetse no korohereza abafatabuguzi b'iyi sosiyete ya MTN Rwanda BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi.